vamuje yaraje yaraze byabaye yaraje amarira aragwa oh avuka kumbi oh abantu bari kubicamo barabizi bari bubyumve yeah barinjira aravuga ati shati nicaye muri office numva ndabatekeje nawe nabyumva yumve kumana warakoze numva imana amen niba byumva bazabyumva ndabizi noneho ndirukanka njayo nageze iwabo nakiriwe n'amarira y'abana abana bari kurira mama shonje shonje shaka binjo shaka icyayi shaka mata umugabo n'umugore bari kurira ndakomanga nibyo bihiye byamoko yose mugiye nyirawo ngo n'undi muntu aravuga ati umva urumva bivuze rero ngo umuntu ushonje ntabwo ariko bizahora ntabwo ariko bizahora Imana ikunyuza muri ubwo butayu ariko ibisi yuko hari umunsi uzaryuga garije najyaga mbwira Imana mana basi duhe avance turabizi neza kuzabiduha tuzabiduha basi duhe avance ibise ni ibiki inzarira ryana uwitariye ibituvuga abayumva Dominic inzarira ryana kuburyo ngiye mu bana banje naye mfite mu mwana ufite iromba iyo mwana afite iromba gasonza liravuga liragongeramo ibintu yego abandi bakamuhunga bwarije bagira ngo na mashitani cyangwa nk'igisimba bakiruka kubera inzara ariko je modi ikintu bita inzara kandi nyirukanye no kuri buri muntu wese ushonje uzumva kino kiganiro uwiteka imana nkorera uyu munsi afungure amadirishya y'ijuru agaburira abantu uzuko uraseba nta gisuzuguriro kiba nkuba urumubye iyo nzara nge nayitaga inzara ivuga inzara irimo abana buriya ninzara ibivuga ninzara ibivuga kuko ashara no kujya no kubwira umuntu ati wangaburiye ntago agira isoni zo ko yasaba umuturanyi kandi ashara no gusaba ahubwo umuroga cyangwa yashara no gusaba umuroga abantu z'ibantu babo bagiye barugwa gutyo ashara gusaba wowe wimye yego umwana agasaba wowe ko ntabyo azi urumva ninzara irira ninzira abana bavuga bati mama uzanye iki urumva numva ubwo waburanyishe nta n'ikintu navuze nta nubwo nigeze mpaguruka ngo uvuge pastor ngo umuntu akora iwanjye nahise nibaza ndavuga ngiye nahise ntekereza ku burinzi bw'imana ndavuga mana uyu muntu yinjira iwanjye uko ashatse agasohoka noneho uwo mukozi w'imana aho ngaho muri urwo rusengero avuga ati ariko ati mukaba imana ikumbwira ko twateranye n'abarozi benshi ati umva ati batinyutse ati mukinge ngiye mbanze nikorera umukwabo ngiye kubahagurutsa mwe hari abantu baba bafite impano ngiye guhagurutsa icyitwa umurozi cyose abaye arirukanka mu rusengero agenda inyuma mbona ashikuje wa muma mukori wanjye amuzana imbere ngira ngo naramubeshye ndavuga hehe baba wenda mu rusengero nawe uri mubireba ndimo ngiye ubwo nari nicaye nyine mu batumishi bari buze kuvuga ijambo ry'Imana wa wundi nawe yicaye mu bakristo urumva ko ari umuntu ukora adakora buri munsi abafite uburenganzira bwo kujya gusenga ngira ngo yari anahaje atazi ko ndi buhaze kuko ntago twari twabiganiriye ngo yaricaye agiye kumva ijambo ry'Imana n'abandi yaje gusenga ariko pastor nyine yishurirwa ko mu rusengero abajorozi zuzuye baje guterana nabo ahita agenda arirukanka aramuvana inyuma aho yari ari amuzana imbere ubireba aravuga ati ndashaka ko wihana undi nyine yasaba abanza kumera nk'ufunga umutwe aramubwira ati ikimenyetso noneho nkubwire ahantu ukora baguhaye imyenda y'umwana ndabeshya urangije wayifata ujya kuyitaba mu irimbi ry'i Remera urumva bari bateranye uwo munsi bari bubyumve kabisa byarabaye ati ikindi cya kabiri uyerutse kubashira ifu iroze yayindi mwamenye yayindi twamenye ati ku mahirwe y'Imana ntibagira icyo baba ati rero ati harimo n'undi mufatanya arirukanka ajya inyuma azanya kandi ngo ni karumuna k'uwo mugore ati umuntu noneho wa mugore aravuga yuko uwo mwana ari we ngo ubizana bayabikuye iwabo akamuzanira ubwo wicaye imbere uri kubireba ibyo byose ngaho habonekamo n'abantu bavuze induru bati guhaye ikaze mu kiganiro gishyashya cy'uyu munsi ikiganiro cyiza cyane nkwingingira kureba kandi ukakireba utuje neza cyane
iyi nkuru giye kumva ntabwo yoroshye, ni inkuru itangaje natwe ubwacu ngira ngo mbere uko dutangira ikiganiro twayumvise twumva ntabwo birakomeye, ariko ndakwingingira gutuza ahantu uri, utuze neza wumve ibi bintu tugiye kuganira. Sanswe ubibona mu buzima bwawe ariko ukabibona nk'aho ari ibintu bisanzwe, uraza kumva uburyo tugeze mu misi imperuka, ukwiye kwitonda kandi ugasobanukirwa neza icyo umwanzi ashaka kubana b'Imana, kandi bigufashe kwirinda kuko isi tuzayibamo kuko ari kubiri, ariko ni inzira ituganisha mu bwami kwa Data, ubwo tuzumva impanda ya Kristo tukazamurwa bitorero. Imana iguhe umugisha gufunga iki kiganiro, Imana ikugirire neza. Twakiriye mama wacu uko dusanzwe tumwakira, mama ikaze cyane. Murakoze cyane. Meze neza. Sinayi Dominique na Bahati. Imana ibahe umugisha. Amen. Twishimiye kongera kubana nawe. Nyuma y'igihe kinini twamenye ko warwaye, byose turaje tubivuge mbere ko dutangira, reka tubanze duhamagara Imana kuko ibyo twibwira gukora byose kuri Sinayi, ibyo dutekereza tunagambirira gukora kuri Sinayi bishinze imizi mu ijambo ry'Imana, inkingi zabyo zifashe kuri Kristo. Amen. Kandi umwuka wera niwe uturangaza imbere. Niyo mpamvu tubanza gusenga kugira ngo ibyo dukora tubikore nk'abantu, ariko Imana aba ari ikora ibindi birenze mu bushobozi bwayo. Ikaze mu isengesho dutangire. Data mwiza, wera w'icyubahiro, ndagushimye kuri iki gicamunsi cy'uyu munsi, ndagushimye ko wongeye kuduhuza na bene Data. Ushize nabuze ngo nitwongera guhura duhumeye ku mwuka w'abazima, nzashima izina ryawe. Rero ngukuriye ubwatsi yuko wabaye mu ruhande rwacu, nubwo ibirushya n'ibigeragezo bitabura, nubwo ibitero by'umwanzi bitabura, ariko tubera amaso kubera ko turwanira, ntabwo turwanira gutsinda ahubwo turwanira mu butsinzi, kuko waratsinze Golgota ku musaraba, urangiza byose, udusigira umufasha, udusigira mwuka wera, udusigira intwaro yitwa gusenga. Kandi waravuze ngo ukunda abagukunda, abagushakana umwete bazakubona. Ndagushimye rero kuki dukomereje muri uru rugendo, ndagushimye ko uyu muhamagaro ugikomeje mwami kuwundindiramo, ukawurindiramo bene Data. Ndagushimye ku bwa Sinai TV, ndagushimye ku bw'abayikoraho yuko bumva uyu muhamagaro bakaba badufasha natwe gusohoza ibyo bavuganye natwe. Aka kanya rero papa urangururire muri njyewe, wongere uhembure ubwoko bwawe. Mwami Imana, ibyo bashaka kukumvaho bari byo bakumvaho ntibumva ibyanjye, ugaragare mwami njyewe singaragare, ahubwo mbe igikoresho ukoresha kugira ngo iyi message itambuke kandi igere kuri benshi. Ndagushimye, ndaguhimbaje rero yuko wabihisemo atari ku mbaraga zanjye ahubwo ari ku mbaraga zawe. Reka ishimwe n'icyubahiro bibyawe mukunzi wanjye mwiza, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Ikaze mwese, kandi nizera ko umeze neza, batameze neza mwihangane, Imana iracyari yo kwizerwa, kandi ibyo bibwira kutugira ni ibyiza, si bibi nk'uko nkunda kubibabwira, kugira ngo iture mu mutima w'ibyo tuzabona. Amen. Hanyuma mama, ikaze cyane. Murakoze cyane. Yandishimiye ko nongeye kubasha kuza gusoza icyo Imana yampamagariye. Nukuri nago ari ku mbaraga zanjye, mfite umurimo ukomeye. Ndibuka ejo numvaga meze nabi, ndavuga ngiye kubwira Dominique rwose asubike, ikiganiro tukireke. Ariko ijwi rivugira muri njyewe cyane rirambwira ngo ese nawe waba urwaye, umuntu urarwaye? Ari mwuka wera ukubwira. Mwuka wera. Ndavuga Mana yanjye, uyu munwa ko ntawihaye, reka sicare mvuge. Nsanga nta mpamvu muri uyu murimo. Ya, ko nari maze iminsi ntameze neza. Ya, twamenye amakuru ko warwaye. Ngenda no mu bitaro, ariko Imana irandinda. Amen. Ya, uyu munsi ndi mu rugo kandi umunwa ni muzima n'umutima urakunze. Narwitwaze muri uyu murimo. Yego. Ikaze cyane, wenda tumaze igihe tuganiriye, kaduha amahirwe bake baje nyuma, bamenye umumama tugiye kuganira cyangwa se umubyeyi wacu tugiye kuganira, ntabwo ari ubwa mbere tugiye kuganira, ahubwo ni ugw'amahirwe abantu bake baje nyuma cyangwa se benshi, Imana yongeye mu muryango mugari wa Sinai TV. Hanyuma dutangire bamaze kumenya umubyeyi tugiye kuganira. Ni kazi. Tugeze kuri seri ya kane. Seri ya kane cya gatanu, ya kane hafi aho ngaho. Seri ya kane, ndi mama Vanessa, ni Mathilde Murerwa. Inshuti zanjye bakunda kunyita mama Mati. Mama Mati ni ryo tuzi ubundi. Ndi umumama w'abana benshi na papa wabo umwe. Yego. Ndi umukristo. Amen. Nkunda Yesu. Amen. Nkorera Imana uko nshoboye n'uko ishoboje,
ndumva ari ibyo nibyo ngibyo byo birahagije tumaze gukora ibiganiro bitandukanye wabanje kudusangiza ubuhamya bw'uburwayi ndetse no kwimana yishyuye umwenda cyangwa se ideni nyuma za kutubwira umukozi ntiyari umukozi yari igitangaza nyuma tuza kuvuga ku bindi bitandukanye uyu munsi rero wenda mbere uko tuza gutangira hafi feedback wagiye wakira kuri cyane cyane kuri kira kiganiro cy'umukozi ngira ngo ntago byari byoroshye kwakira abantu ba oh my god baguhamagara cyangwa se bakuvugisha abikanze batari bazi ko ibyo bintu bibaho kubijera byarakoroheye mama n'ubu ngubu hari uwazindutse ampamagara ndamubwira wambabariye ko narafungura n'amaso ndaza kukwihamagarira ndamubwira umuntu aba yarasenga agatotsi kaba gafasha umuntu ubu naba nkubipye ntago twavugana neza reka njye ndaza kukwihamagarira ya nabonye abantu benshi turasenga bamwe bambwira mami mbigenze nte abandi bambwira ese umukozi ibi n'ibi byabaye byinshi ariko ndashima Imana ko ari abo twasenganye bamwe bakumva abaye nk'ikintu kivuye ku maso yabo barahumutse abandi mbese basubizwamo intege kuko uru rugendo turimo ntago rworoshye kandi ntago turagera aho Satani atageze imyambi ya turi mu isi dufashibiye mu ntambara yego hari abafite wenda intambara nk'izo z'ubwo burwayi akavuga ati dusengane ndibuka umuntu wamamagaye ambwira ngo afite umuvandimwe umaze imyaka 15 arwaye yikingirana ntabashaka no kubona abantu abantu bafite uburwayi bukomeye ibitero bikomeye abandi bafite ibitero by'abana ati se abana umuntu abigenza ate n'abana ni ugusenga ati ko numvise ufite abana benshi umuntu arera abana gute ndavuga ni Kristo wenyine udushoboza usengera abana ukabereka Imana abandi bari kumbwira ibibazo byo mu ngo abenshi wabonaga bahuriza kuki cyane cyane bahurizaga cyane ku bigeragezo by'ubuzima by'ubuzima bushomeri inzara akaba ari mpamvu mu kiganiro cy'umunsi ndagerageza kuvuga ku Imana ishaka gukiza inzara ngira ngo nawe byakubayeho ukaba wasonzaga ukazagera igihe cyo gucuruza ibyo kurya warashonje ni ukuri abantu bihangane Imana irahari ikigaragaza ko Imana inyuranye ibihe bikemera Imana inyuranye ibihe niyo nyiri ibihe niyo mugenga wa byose kandi Imana ndibuka hara hagati wa n'igitabo ndi kwandika ndibuka ahantu nageze mwuka wera ndi kuvuga kuri ibyo bintu by'inzara mwuka wera nyibutse ukuntu Eliya ari umuhanuzi ukomeye cyane umuprofeti ukomeye wo ku rwego rwo hejuru umwe ushobora kumanura umuriro ukava mu ijuru umwe ushobora kuvuga ati imvura ntigwe umuntu uhangara Ahabu na Yezebeli umugore we yari umuhanuzi ukomeye ariko hari igihe yashonje ajya ku kagezi Imana ikajya imugaburirirayo ikoresheje igikona kikamuzanira inuze agatsima kikamuzanira n'inyama urumva bivuze rero ngo buri muntu wese yageragezwa iyo umuntu afite misiyo yo kubwira abana b'Imana ko Imana ikora nta kintu cy'umugomba gusiga inyuma kubera yuko ni Imana iba yaguhamagaye ni Imana iba yakubwiye ngo uvuge ukavuga rero Eliya yageze aho ajya n'ibyo by'umupfakazi ajya ku mupfakazi Sarefati rero ni ukuvuga ngo ibigeragezo ni rusange ariko si karande ahubwo ako ni rusange ariko si karande utekereza ko iyo bimuriho biba bizahoraho iteka ko bitazashira byose ucamo Imana yabigukuramo uwo waba uri we wese rero bivuge ngo niba Imana imbwiye ngo bumbura kanwa uhumurize ubwoko bwanjye ngomba kubikora mbere yuko tuvuga ku gice kijyanye n'uburyo Imana ishobora kukiza inzara bikemera nyuma y'uriya mukozi ngo mwanagerageje ukora ataha ariko nawe ntiyari umukozi kandi wataha batahara abaje uwe yari gatumwa ki ibyo nyine nabijyana ariko reka mbanze isome ijambo ako katanshika kuko nkunda ijambo cyane amagambo ari muri Yesaya 40 umurongo wa 31 n'uwa 31 31 haravuga ngo abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa rwose ariko bategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga
baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora. Amen. Amen. Ya no kuvuga ngo umuntu wese utegereza Uwiteka ntago uzabura ibintu bigutere kuko hari n'igihe abantu bavuga hey umuntu usenga ntarwara ntasonza ntaterwa ubwo sudatewe wabusenga kubera ko Satani yamanukiye isi kandi azafite umujinya ubwo rero nuvuga ngo twebwe tumeze nk'abantu bari mu kurundi ruhande ntago rero yareka kudutera kandi nanone hari bikugeraho kugira ngo imirimo y'Imana izerekanirwe muri wowe kugira ngo ubwo buhamya buzubaka abandi buzafasha abandi abari bacitse intege abari batentemutse abari bakutse umutima Imana yongere ibahe ibyiringiro rero kuri bwa buhamya bw'umukozi nagiye mbona abantu benshi bagira ngo wenda umukozi yakugerageza ari uko mubana gusa mu nzu yanza kwibuka mu byo nabonye ko nize amasomo menshi ya Imana ifite impamvu unamaze kuyisobanukirwa impamvu n'ibyo ibyo byose nibukije ari umuntu watwandikira avuga ati kontineri ko adaheruka bita nabanje no kuyoberwa kontineri mu byo ari we kontineri n'izute si kontineri rwose yatubwiye umukozi akivuga umukozi dariko ko ari we wivugiye kontineri ye umuntu abafite ibintu byinshi byuzuye kontineri ngo yagarutse bene data rwose no urumva ibintu byinshi bisa n'ibyuzuye aho hose ya rero nabonye nyine abantu bavuga ese umukozi none umuntu yashaka utaha noneho ngiye abakobwa narabaretse nazana abahungu reka nta kibazo gikemuye ya ntabwo ibyo ngibyo Satani yaca mu mukobwa cyangwa mu muhungu yaca muta cyangwa udataha ubwo rero urumva nyine naje gushaka umuntu yari umumama ansaba akazi aravuga ati rwose ngenzi gukora amasuku mumpe akazi nge mbaharurira mu rugo nkubure mbese nkora amasuku hari icyo gihe n'ibiti bizana amababi menshi cyane nyine ukabona yuko akenewe umuntu ukumva kugoma no kumwifashiza niba ari ibyo bibiri niba yaje agakubura nawe yibereho ndibuke yaranatwitse inda ntoya abona ko nyine ari gushakisha ubuzima wenda ashaka n'ibintu waza imyenda y'umwana n'ibiki ndibuke icyo gihe nafashe n'imyenda y'umwana ndamuha ndavuga n'ujya kubyara uzaba ufite imyenda yaje nyuma ya wa wundi yaje nyuma rwose nyuma cyane twaranabyibagiwe nawe usa nkaho wari utekereje kukemuye ikibazo cyangwa se ko wirinze yego ya wirinze ba bantu bakwinjira ko ntinjiraga no mu nzu noneho igihe kivukiye bimwe tugasanga ibintu by'ibisimba byapfuye biri ku miryango yacu bica tukajugunya tukavuga ariko ya bizanye umunsi umwe aza kuza ngo nabazaniye ngo ifungo y'igikoma nuko indobo yuzuye nk'ibiro nka 10 byo kapo wabana agira amakenga cyane n'umuntu ukunda kugira amakenga aravuga ati ariko umuntu yabaza gukorera bibiri byo gukubura yarangiza yabona ingana gutya ntayigurishe akatuzanira ngo tubirye avuga ibi bintu ngiye ndabona ari suspend ko yavuze ndabona ibi bintu birimo ikibazo aravuga ntimugire umuntu uyikoraho uvuga naza gutaha mu yimene ya nta nubwo na discuss navuzeho buriya kuko muzi ko agira ubushishozi cyane uriya mudamu nyine atashe turayimena turamwihorera turacyatwara indobo ye abantu nari ntuye dutuye n'urusengero ngiye nkunda gusenga cyane umva bapfa kuba bavugije ingoma gusa bavuga izina rya Yesu ndinjira bari bantumiye ngo nze narabaganirize ku ijambo ry'Imana bantumiye nyine ndinjira turicara nyine kumwe urabizi hano abatumishi babashyira ukwanyu rubanda rusanzwe bakajyari batandukanywa n'abakomeye twicaye nyine wandiye mu baba babatumiye muri benshi umwe agomba kuvuga bwa mbere wa kabiri w'urufunguzo w'iki w'ijambo rikuru yego ya noneho umukozi w'Imana aho ngaho muri urwo rusengero avuga atariko ati mukaba Imana ikumbwira ko twateranye n'abarozi benshi ati umva ati batinyutse ati mukinge ngiye mbanze nikorera umukwabo ngiye kubahagurutsa mwe hari abantu bafite impano ngiye guhagurutsa ikitwa umurozi cyose abaye arirukanka mu rusengero agenda inyuma mbona ashikuje wa muma mukori wanjye amuzana imbere ngira ngo naramubeshye ndavuga hebu aba gwindatikiro mu rusengero nawe uri mubireba ndimo ngiye ubwo nari nicaye nyine mu batumishi bari buze kuvuga ijambo ry'Imana
wa wundi nawe yicaye mu bakristo urumva ko ari umuntu ukora adakora buri munsi abafite uburenganzira bwo kujya gusenga gira ngo yari anahaje atazi ko ndi buhaze kuko ntago twari twabiganiriye ngo yaricaye agiye kumva ijambo ry'Imana n'abandi bose yaje gusenga ariko pastor nyina yishurirwa ko mu rusengero abajuruzi buzuye baje guterana nabo ahita agenda arirukankara amuvana inyuma aho yari ari amuzana imbere ubireba aravuga ati ndashaka ko wihana undi nyine yasaba abanza kukumera nk'ufunga umutwe aramubwira ati ikimenyetso noneho nkubwire ahantu ukora baguhaye imyenda y'umwana ndabeshya urangije wayifata ujya kuyitaba mu irimbi ry'i Remera urumva abari bateranye uwo munsi bari bubyumve kabisa byarabaye ati ikindi cya kabiri uyerutse kubashyira ifu iroze yayindi mwamenye yayindi twamenye ati ku mahirwe y'Imana ntibagira icyo baba ati rero ati harimo n'undi mufatanya ariruka nkajya inyuma azanya kandi ngo nikari umuntu akuwo mugore ati umuntu noneho wa mugore aravuga yuko uwo mwana ariwe ngo ubizana bayabikuye iwabo akamuzanira ubwo wicaye imbere uri kubireba icyo cyose habonekamo n'abantu bavuze induru bati eh batuwe n'umurozi muri quartier yacu ati baramwirukanye ati hapfuye abana bane aho bamwirukanye aho bamwirukanye za kibagabaga urumva numva ubwo waburanyishe nta n'ikintu navuze nta nubwo nigeze mpaguruka ngo uvuge pastor ngo umuntu akuri wanjye nahise nibaza ngiye nahise ntekereza ku burinzi bw'Imana ndavuga mana uyu muntu yinjira iwanjye uko ashatse agasohoka ako hari igihe nigeze kumubona yaje kandi atari umunsi wo gukora ndamubwira ko waje gukora iki mbona abaye nk'uwikanga ariko aragenda namwihorera urumva rero umuntu yumvaga abataha bo ntaho muhurira umvaga umeze nk'aho urinzwemo gake ya nyine ubwo ngo bamufatiye mu rusengero muri ako kanya ahita yinjira n'abandi bakozi b'Imana bo noneho bari bavuye Musanze baje kubwiriza aho ngaho kumwe nyine abakozi bagendera b'Imana bagendererana akazamutumira ati uzadusure Musanze uzadusure Kigali uzadusure abo bavuye Musanze noneho bahise bahitira kuri njye baravuga ati wa mubyeyi we Imana yarakurinze the same day igitondo kimwe twese turakicaye muri ayo materano none wa mukobwa aracyahari nyine bamushyize yari ku ruhande baze kumwihanisha n'ibiki byose bamuganirize we na karumuna kiwe ubwo nyirane n'abandi bagiye bafatiramo n'ibiki abantu baratura barihana ibintu bakora bibi cyane agatawa yari yamenye ko wowe uri yarambonye nyine kuba bamuzanye imbere twe twicaye imbere kajya reba hasi nanjye ngira ubwoba nta nubwo nahagurutse muvuge ntakora iwanjye gusa byarandenze ko ibintu byose bavuze byari byo abo ngabo baje noneho bahita baza bavuye Musanze bati wa mubyeyi we Imana yarakurinze yakurinze umurozi Yesu atuwe nabawe mwese mwa mwarapfuye ndavuga mana biteye ubwoba ariko nakira gutuza nanga kujya imbere ngo mvuge ngo n'uyu ariko biya byose ngerewe twari tubiziranyeho ariko nyuma nabwiye pastor ndavuga ramudamu ndongo nabwiye abakozi b'Imana twe tucyaga ngo ramudamu yakoraga iwanjye umwuka wera mu rusengero ahishura ko umudamu ari umurozi the same day cyangwa se uwo munsi nyine nabo bakozi b'Imana bavuye Musanze bakakubwira ko wa Imana yakurinze byakozwe mu buryo abakristo bari mu rusengero bamenye ko hari ihuriro mufitanye mwembi cyangwa byakozwe mu buryo buri muntu wenda bajura byakozwe mu buryo butandukanye ntago urumva iyo mpaguruka abona ngo abihuze ntawe abihuje gusuwe umwe yaje avuga ko ari kukumva ko ari confirmation bafashe umurozi kandi yenzi ko akora iwanje bavuze ibyo bimenyetso byose by'imyenda bavuga iby'ayo mafu none abandi bo baje baza none kuri njye warinzwe rero ndavuga mana ariko nyuma naramwegera mwene dasuzagaruke sinzongeye no kukubona rwose waba wihanye waba utihanye I don't care ntuzagaruke iwanjye Yesu mwami tuba tumukize gutyo uretse iyo fu nta kindi kintu yigeze azana cyangwa asashiga nyine yategaga ibintu ugasanga ateze ibintu ku muryango ibintu utamenye ariko kuko ari nawe ukuburuka mu buti kuburujyana ibintu bibi cyane urumva
ubwo ngo Imana ibimudukije gutyo bivuze rero ntago uzaterwa buri gihe mu buryo bumwe Satani agenda ahindura ama strategy uwa mbere twaganiriye hari ibyo yasize yangije hari ibisigisigi twavuze mu buhamye bushize abantu barabizi haba kubana haba no mu mitungo uyu we ntacyo yasize yangije ntacyo urebye ntacyo byabaye sans effet kuri urumva ko hari habamo no kumugirira neza uribaza kubona umuntu twite ukamuha imyenda y'umwana umugiriye impuhwe Imana yarinze umwana wanjye nta n'ikintu byigeze bimufataho cyane ya yumye ndonko numva nafashe imyenda mu bebe wanje nari mfite muhaho ahubwo ni Imana yakurinze nayo ubwayo yari guhindukama ibindi bintu ya ibyo yagiye nyine baramubwiye ati ibyo wakoze byose kuri uwo muryango byapfuye ubusa kuko bafite uburinzi bw'Imana ati Imana irabarinze kurusha uburyo washaka kubitekereza nkajya nitiriraho mu iteraniro ubwo ya myenda y'umwana wa muhaye ashobora kuba yajyanye mu yengo nyine barabimubwiye precision baravuga aho hantu bagoye n'imyenda uriyagenda kuyita basinzi ibyo yatabye avuga bivuze ngo tujye tunaba amaso abantu duhe ibintu byacu byahise ngiye bituma ntago mfa kujugunyanga ibintu byangisha kuri umuntu nzi ko n'ijambo ry'Imana yatubwira ngo mugire neza bose ariko cyane cyane abo mu nzu ya so mu nzu ya data se ko nabo bangiritse nabo barangiritse ariko nta kundi ariko gupfa kujugunya ubonye umuntu ugize amasantima wikuye imyenda yawe uramuhaye I don't know gusa igikuru tujye tunabisengera nujya gutanga ibintu bitwikiriza amaraso ya Yesu uvuga uti maraso ya Yesu kwikira bino bintu ya bimbere umugisha kuko njyewe umutima wanjye wanyemeje kugira neza ya tujye tubitwikiriza amaraso ya Yesu ibayo mafaranga tubaha ibi byo bintu byose tubaha kuko umwanzi agira amayeri menshi abaragiye nyuma mana Imana irigisha Tumini Imana ntabwo yigisha gardienne. Nayo kubwiye ubushize ariko ngo wabaye tableau. Ya ikibaho. Kibaho abantu tugomba kwigiraho. Ubwo nabwo ariko ho none nagize uburangare. Kuko Imana yari yanapreshije yambwiye neza umukozi ugomba kuza no kwabamize. Hari igihe ubugendana n'Imana no isigaye guha detail. Icyo gihe numva akazi ni kenshi abana ikimirimo fa gufata. Utubahirije ngende mu masantima nabwo ndavuga uyu numu mama reka ajyaza kore namuberaga umugisha hamwe naramugiraga ibyo ubona byasagutse byo utwara mu rugo kuba wiriwe ahantu wirirwa unateka uhita ushyushya wirire uha abantu hari n'igihe namubwiraga umwana arwaye amubwira uza n'umwana we wirirwe umureba unareba akazi rimwe uyu mwana wanjye mutoya avuye ku ishuri aragenda muri cuisine ngira ngo wowe ntago tugira umwanda pe hari umwanda wahita unawubona ngenzana na babantu batera imiti imiti munsi yego cyangwa tugasukura umwana avuye ku ishuri ajya kwarura ibyo kurya arabyarura abisiga ku isahani ajya gushaka ikirahuri cyo gushyiramo amazi ngo agarusa sanga bya biryo bye byuzuyemo ubusimba buvuye utamenya udusazi duto ubunyenzi ibintu nashaka kumenya ngo nibiki sinzi uwo munsi narwo nagize ubwenge bwo kubifotora nahise numva gusa bintesheje umutwe none umwana aje abona ku isani ibyo byose umwana ntago ari mutoya kugira yaberwa ibintu yaruye ibintu byari birimo none ngo abona uriya mu mama ari kanze yikanze umwana agira ngo wenda aravuga rwanze yarafugiye gufata nka bureti yatetse amabureti bisana namugabo ya ntabwo yajya gufata ikintu bisana yari we wabitetse deja aba yabihaze umwana yambwiye mama reba ibintu biri mu biryo byanjye domini icyo gihe ndibuka nari ndi mu masengesho y'iminsi irindwi ntazi ikintu imana yambwiye ngo nyako nari nsigaye nkora amasengesho nkahita nkora kujya abana banjye bagize aravuga mama stop it none ntabwo yari amasengesho ni mupfiyabura se nibiki ndavuga ngiye numva umutima umpatira kuyakora mama kugera ubwo utabasha no kugenda ndavuga mureke ntambi iki gitamba I don't know why sinzi impamvu imana iri kumpatira ibyo bintu kumbi yarasigaye asa n'ufitanye ikibazo n'umwana wamutuma ibintu ukamubwira ati sengarurira akavuga nahaye umwana umwana akavuga twahuriye ngiye navuye ku ishuri mpita njya gukuramo uniforme njya muri salo sinigeze nza mu gikari nta nubwo twahuriye muri koridoro ngo nsubize amafaranga ya mama ayo mafaranga wayampaye ryari akisaza akavuga ati nayamuhaye ariko ugahita uvuga uti
ugahita ubibona yuko ya ugahita ubibona ko ya yatwaye yarameze nk'uwiyenza nuko ubwo munsi ndaje ndamuhamagara ndavuga umuntu uri mushinje uburoza abantu bubu nta wamenya numva ngize ubwenge bwo kumugana ariko se wagi ukora isuku neza nubu ngubu nk'ibi bintu ubuta utasukuye neza ibusimba bukajya mu byo by'umuntu apfuye bakagufunga donc nanze kumubwira direct ko namufashe ko tumufashe ako mwiyo minsi yarasigaye teka nabwo shabika tunanira yakora na jiji ikazamara yamara undi munsi kwambwa yitwarire ibintu byose twa tumubwira itwarire ngirango yabuze ataba abantu none asigara yararakaye urakari kubyo aza ku kazi twese ari papa Vanessa akavuga ati uyu uriya muntu ko yirakaje uyu munsi none abakinnyi nkavuga ni nanjye ngiye kubikubwira none warakaye undi munsi akaza tukabona afite ubwoba akavuga uyu muntu noneho ko afite ubwoba ariko ndakumenyesha ko uwo munsi ashira ibyo bintu mu byo by'umwana ntabwo yagarutse bwarakeye arabura adasezeye adumva undi urumva yarakoraga agataha ugacya akagaruka ntiyagarutse yari yirukanye aragenda arabura uwo yaje nyuma yuko wa wundi umusezereye wafatiwe mu rusengero nibyo nshaka kubwira abantu b'Imana mujye muba maso niba Satani yarabwiye Yesu ngo nkurindire ikindi gihe ni ukuvuga ngo nugora wiga ntabwo Imana yigisha ikiburamwaka kwigisha ikagenda kwigisha kugira ngo n'utwo tuntu twose utumenye ese abantu binjiri wanye niba Imana yampaye instruction yampaye amabwiriza ikavuga ati uzaza n'umuntu umeze ukunuku wowe noneho ngo kubera ko ngo wihuta ukabirengaho ntubyiteho icyo ngicyo icyo gihe iryo somo naryo uraryiga icyo gihe nasabye Imana imbabazi ndavuga Mana mbabarira kuko ninjije mu bintu wari warambujije hari igihe dukinisha ibintu ariko kuki si Imana iba yaguhisemo ikakuburira kandi yarabikubita ibintu bibituraho itababuriye rero nicyo nshaka kubwira abantu yaba utaha yaba udataha yaba uwukunda cyane Imana yatuma wiga iryo somo cyangwa se shitani yamunyuramo kugira ngo akugerageze nicyo rero njyana usubiza abantu bagiye numva bavuga ibi n'ibi utaha se nshaka utaha Mami, kuba uyu munsi nta mukozi ukigira mu rugo ntabwo ari nka Toma ntihamuka wagize ku bakozi ku buryo bawumva nta donc wagerageje abo buryo bwose abataha abahaba bagira bati birananirana kumva nta kintu gitwa umukozi wumva ukiyumvamo Dominique nageze aho numva ndi mu bihe shaka kuba njyenyine n'abanjye ndaje ndavuga se umwana wanjye muto afite imyaka 12 azi guteka ngira ngo wabibonye yagutekeye cyane pe twamanitse amaboko urumva arabisi yamenya kwikorera inkweto se nta kajagari tugira ngo turakoropa buri munota turagira gute koza amasani angahe ane ntabwo byaranira umukozi n'uyu umurinzi turi bane actually turi bane abandi ntabwo bahari bose bagiye mu mashuri mu kazi hehe wose yego ibyo bintu byananira ngira ngo nayikoreye experience ndebe niba koko umuntu ashobora kubaho adafite uwo muntu ndibukaye n'umuntu duherutse kuganira unakomeye cyane arambwira ntago ngewe nitunga abo bantu turikorera mu rugo tukiyoruganiza we don't need abantu benshi kuko hari igihe usanga ubaremerera nabo bakakuremerera ngira ngo ku kiganiro cy'ubushize hari n'uwampamagaye shwa kuba nawe hari baguhamagaye the same case akakugisha inama ku mukozi yamaze kumva kiriya kiganiro ariko wamubaza muri make ibyo ashobora kugusharinga uburyo abayeho mu rugo ugasanga mu by'ukuri imirimo afite ntakeneye umukozi nawe ukomeza ati ko numva imirimo ihari niba nta yindusize imirimo ntushobora kuyikora uko numva umubare muri mu rugo ku buryo mutakenera umukozi niba udafite n'imashini imesa we uzana umuntu nk'uko wa gatandatu amese baba bahari bazwi bafite ubuhamya ko baba bakora ibyo mwana akorana mwamuri hamwe nta handa atagira icyo akora muri akamesa akanika akitahira byaba bitumye ejo mukabyiyanikira hari igihe rwose usanga tumeze nk'abakoroniza abantu ndibuka umwana wanjye umwe yaje muri vacances aravuga mama twebwe ko twikorera imirimo mama urahamagira umuntu ngo ajya kunzanira icyayi
gute wateye namukaje ndara mu gikoni mama ugasuka cyayi ukamwe ntabwo yabyumvaga aravuga ni ubukoroni ni ubukoroniza abantu icyo gihe naramusetse ari kunyuma nabitekerejeho ngiye numva ntabwo ngiye nkeneye abantu bo gukoroniza kwiyogereza igipombe nshobora ngiye guteka kuba ntetse ndi no koza amasahani ahati niba ari ibitoki nkabishira ku mashiga mu gihe biri gushya nkabandi koza amasahani bigahira rimwe nkavira mu gikoni rimwe nkaruka nta muntu twiriwe tubwirana nabi biramfasha akuze ugora buri gihe imbere y'Imana mana mbabarira uyu munsi navuze nabi uyu munsi natutse umukozi ugahora wihana umukozi ari umukozi Imana twizegwana aravuga ati bari abantu ati badufasha akaboko turi ku mwobo wa Gehenomu baradufatiye hejuru yayo tibashatse batunagamo kuko tubacumuriraho kuko z'Imana yageze kubimbwira turi kuganira ati kuko rwose uba warihanye ku gato no ku kanini mu nzira abantu bakakubona ari madamu perfect mama mutumishe tari ko wagera mu rugo kibabagwe tugasanga uhindutse ikindi kintu tabiteganije kera nigeze kugira umwana akajya mbwira mama nihinguka uba kubise hasi umwana yiri warira ubwo urumva itugirute uhituga wa mukozi we umwana wanjye riri nakora iperereza nkasanga wenda ntabyaye nkuma abantu umvisha arira nyine ngira ngo bamutuye hasi can you imagine ibyo ugasanga winjiye mu bintu by'urugenuza ariko nukuri numva mfite amahoro ntawe ushobora kubwira abantu ayo mahoro nta nubwo nigeze nyatunga ndabyuka nkakora ibyo nshoboye ibyo nashoboye n'ejo n'umunsi ntabwo ndi ku ikosi nta nubwo mfite supervisor urumva nkajera ibintu byanjye neza ugasanga na ya mifuka y'imyanda nticyuzuyemo imiceri menye iki donc ugasanga ibintu byose biri ku uzabishobora zabikore umva niho ri life hari umuntu wanditse ngira ngo wenda nako tukakumozeho batagira ngo tuba twafashe uruhande rumwe uretse ko nyina ari icyo gice tuba twafashe avuga atari ku mujye mwibuka ko hari n'abanyirabuje cyangwa se abakoresha abakozi nabo batari beza rimwe na rimwe bibagirwa ko na abakozi bo mu rugo n'abari abantu ari ibiremwa nk'abandi bashobora kunanirwa bashobora kurwara bashobora guhura n'ingorane n'abari abantu Imana ishobora kugirira neza ejo n'ejo bundi bakubaka ingo z'abantu bazima ati mujye mwibaka ko hari n'abanyirabuje b'abakozi ubwo mbuze ikinyarwanda mvuga mu janya cyo abakoresha nabo batari beza ati kuko hari igihe nabo ari ukuntu batitwara neza umukozi bakamubona nk'umucakara ntibamubone nk'umuntu ushobora guhinduka ngira ngo abo ngabo wenda niyo twabavuga ariko si uko twari tubiyobewe ahubwo niyo topic twari turi kuvugaho ubwo tuba tugira ngo abakozi bo mu rugo bitwara neza kuko barahari bitwara neza nk'uko Adeline byagenze yaje no kudusura Adeline yaje kubasura yaje kudusura tuye ahantu ku kiyaga yarobesheje amafi yatuzaniye amafi meza turishima twereka cumi n'umunani Joshua yaramumenye Joshua subwo yamumenya Joshua nawe yamenya amwumvaga muri story ariko yarishimye rwose ndavuga Adeline yamenye Joshua ngira ngo amaheruka kera rumwe yabonye ari ikigabo yamusobanurira arishima biba byiza ni retrouver yari nziza urumva yari umuntu w'umugisha ubu ni umuntu ugomba kuza kudusura tukamusura bikaryohera rwose nari nkomoje kuri Adeline rero kuko kugira ngo dusubize bari abantu batekereje ko turi kwataka abakozi gusa nuko ariyo topic twavuzeho ariko hari n'abakozi b'umugisha hari abakozi babeza nk'uko Adeline nyine abayemeza bari abantu bibwiraga ko tutigeze tuvuga kuri ba nyirabuje cyangwa se kubakoresha batari beza ngira ngo wenda nuko ari cyo kintu wari watekereje kuza kutubwira kijyanye n'abakozi njyanye navuze ishuri nize ntabwo navuga ishuri ry'undi muntu nge nize iryo shuri kugira ngo Imana nyine yanyereke niyo mpamvu nyine nanjye muri uko kwirinda kuba nagira uwo nsitaza cyangwa mbera mubi ndabyikorera umwuka wera w'Imana aguhamagarira cyangwa se agusunikira kuza kubwira abantu no kuburira reka mbyite kuburira cyangwa se
gutungira gatoka abantu ngo babe manso uburyo umwanzi satana asigaye akorera mu nzira zitandukanye harimo niza bakozi byari byoroshye kumvira iryo jwi kugira ngo uze ubwire abantu ibi bintu cyane ko harimo abatemere myuka mibi harimo abatemere imikorere ya satani uyu munsi imana ikagusundika ati genda bivuge kuko hari abantu benshi nshaka gukiza kandi koko barakize byari byoroshye kwakira uwo muhamagaro wo kubwira abantu ye baba we byaranguye ndavuga mana mbaye rutwitse kuri YouTube we ndabigenza n'Imana narwanye n'ijwi ry'Imana turarwana kugeza ubwo imbwiye n'igihano ishobora kuma nubyanga n'imbyanga pe numva biraremereye nkajya mvuga mana abo tubana kuba byanga ariko Imana irambwira ngo urahitamo kumvira abantu cyangwa kumvira ngewe urahitamo amaso y'abantu cyangwa amaso yanjye nubwo niduhamiriza data imbere y'abantu nayo ntazaduhamiriza imbere y'abamarayika ubu nyine namazeho naramaramaje sinakubwiye ko numvaga ngo nirwariye irambwiye se umuntu ngo se nawe urarwaye ni ukuvuga ngo nigiye hari naguhamagara ndi mu bitaro nivayo dukora ikiganiro kuko ntago ari njye singira uwanjye ngo nigenge muri imbyarembye ngo sinkirwa njyaranegeka miriwe nuko mba muriwe asinzi kuririmba reka ngereza urumva ngo njye ntegereza ibyiza bindi zagirirwa n'urukundo rwe urumva kuvuga rero iyo ukoze icyo Imana ishaka gukora ihagararana nawe mukabana ya ibyinshi kwanza ndi no kubyandika mu gitabo bitegure bazabisoma gitabo turaza kukivugaho mbere ko dusoza aka gace kajyanye n'abakozi tereko kugira ngo ni ishuri ryose ngiye mba mbona ari nka kaminuza wize ry'abakozi ugerageje umukozi wa mbere mu bana bisanzwe bikubereye kuriya kuntu babyumvise mu banyo bwa mbere umukozi wa kabiri nawe uramugerageje akora ataha ndetse n'uwa gatatu biranze mama byagusigira ihe somo isomo byansigiye nuko umwanzi nyine ntajya ugira konji ni ukuvuga buri gihe aho ahindura amabara ahindura amabara ariko muri byose dufite Imana iturinda amen akuribaza guha umuntu ibintu byawe ngo akajya kubitaba he akabikoraho ibintu by'iki uribaza kubana n'umuntu akakuzanira ibintu ntube tante yo kurya iby'ubuntu nta muntu wakanga ibiro cumi ngo by'ifu y'igikoma ntawabyanga ariko Imana igakora mutware wanjye akavuga ati umeni uwo mwanda nyuma kuko ugasasanga n'Imana yari imuyoboye n'Imana buriya gukunda gusenga ni byiza iyo ntajya gusenga se guterana kwera bibamo umugisha cyane ntugatakaze igihe cyawe jya ugerageza ubane n'Imana mwenyine akenshi ushakisha Imana kubera yuko rega hari igihe uvuga ngo reka njye gushaka abantu ariko iyo ushaka Imana n'abantu irabaguha umunsi nabyanditse kuri status yanjye ndimo mvuga ukuntu Hana yazamukanye n'abandi ishira ariko ari beta muri uko gushaka Imana nubwo Yeli yamubonaga akabona yuko ari umugore wasinze ariko yahakuye igisubizo cye aragenda bya Samweli kubwo kwibeta akajya ku ruhande gusakishakira Imana itari Imana yo mugirira rusange yo mu kigare ikindi nahoze mvuga no kuri Hezekiya Hezekiya yakiriye ubutumwa buvuga turapfuye birakurangiranye ariko ngo yerekere ivure ararira wa mugabo waje kumubwira ko azapfa ni nawe Imana yagaruye kumubwira ko yongera imyaka 15 yo kubaho bivuze ibibana n'Imana hari ibintu kora hagataho ngaho hagataho Yakobo igihe yaragarutse avuye kwa Labani nawe hari aho yageze ngo aribeta ajya ku ruhande ndetse yisegura n'ibuye ariko ngo niho yakira irindi zina yakira izina niho yakira indi feva yo gutuma Esawu atamwica kandi yaraje afite ubwoba niho yakiriye imbaraga bivuze rero uko tugenda tubana n'Imana nubwo abo bantu batera urugo rwawe bashobora no gutera yaje gusiga irangi yego ya atari ukuvuga ngo umuntu uza uza buri gihe ya ashobora no gutera n'umukarani waje yikoreye urumva rwose ya bivuze rero ngo twishakire bwa burinzi dushaka twambare intwaro kugira ngo muri komantere umuntu nabonye yandika komantere mbita numva nayiteye ubwoba yavuze ko nawe weho ubwo byanyuze mu mushyitsi
waje kubasura azanye na mugenzi we atazi ariko bakira kobera kwazi undi azi nyine yazanye na mugenzi we uwo yakiriye baraziranye inshuti ariko yazanye yari inshuti inshuti watamuzi ati ngiyewe ibyo bintu byabaye kuri mama nge byabaye kubashitsi nakiriye barari wanje atariko bansigiye ka butindi nyine gurumva ruru kuvuga ku gusigirangi umukaranje ikuriye n'umushitsi ntwari wose n'umushitsi nabishora ya mushitsi mushitsi nawe mushitsi nawe nawe n'ukwitonda nge mbwira ba mama ngo mujye mwica umeze nk'umupolisi mu rugo rwanyu wicare ureba impande zose aho mushitsi wigeze kuza ku mushitsi aza akavuga ati jo nzataha cyumweru kigashira bibiri bigashira bitatu bigashira wambubaza ariko wajya umva amasengesho asenga n'uburyo yavangiwe ndibuka inshuti zacu baratubwiye ngo babuze passport yabo arangije arababwira ati Imana irambwiye ngo umwana mu bantu niwe wayibye shabeshyira umwana uwo mupapa mu rugo rwabereye anko ati niwe wayitwaye Yesu arabivuga nabo kukubera ko nyine nk'ubuhanuzi se yavuga ko ari Imana yamubwiye numva rwa buranyishe noneho bagiye basanga yaguye inyuma y'igitanda sinzi ukuntu bagiye mu cyumba cyabo baracukumbura basanga hari ukuntu ikintu gihanuka ari ukuntu wenda ufite isakoshi yawe ukayinaga idafunze ikintu kikaba cyavamo kikaba inyuma y'igitanda wa mwana yari ubwo bari kuzajya no kumuhiga ko ntiyari ahari ntiyari anahari wenda ngo ahise ayigarura nendaga kubyara nuko akajya ambwira he niba kubaga uzapfa niko Imana imbwiye umutima wanjye ukambwira yuko ntacyo nzaba nkabibona yuko abivanga n'amasengesho asenga nkumva sinzi akaba yasenga ngo Imana ihe umugabo muri ubu bw'umugisha uyu mugore muhondagure none ku buryo birimo n'urusaku ntimuryame bashyitsi mujya mukuza abandi mujya musenga buhoro mukabyutsa abantu babandi none urumva nagombaga kubyara azasenga gutya uruhinja ruzaryama kuzi ku impinja zigorana nijoro azajya rusakuriza noneho runanire rusinzire urare wicaye noneho akambwira ibyo bintu kandi ngiye nayo mfite randevu mfite impamvu ngomba kubagwa fatika ifatika bizi rega Imana yashyizeho abaganga kugira ngo badufashe ni Imana rega ibaho ubwenge ndagenda byaye paramba muganga wanjye ndagenda arambaga mva mu kinyanja muri shambure yanjye mba muzima urumva ndaje ndataha birakomeza akajya senga amasengesho amabati akenda kuva mfite agahinja ibintu by'ibiki nawe ubunaniwe none abana bendaga no kuza muri vacances ubona ko nta nazabona aryama wamubaze uti gahunda yo gutaha bitese yakubwira gato umushitsi umukozi none yari yagiye ku ruhande rwe umukozi ashobora no kuvuga ati nta cyaha gihari nagihaye umushyitsi ni ibiki ibintu byose cyangwa mugasiga imyenda yo kumesa akamesa iyanyu ntayimese ibintu mbona mbese yazanye akavuye mu rugo rwanjye mana ndavuga se n'umushyitsi n'inshuti y'umugabo wanjye ndamubwira asa mwirukane tukabivugaho ariko akabaza ubu se ni mukuru azataha domini gitondo kimwe nabyutse ari ku cyumweru urumva nari nk'ibyara ntabwo nari nagiye guterana nari ndi mu rugo nafashe telefoni umugabo wajya ari muri dushe yewe yari agiye kujya guterana burito mfata telefoni yandikira wa mushyitsi nigira umugabo wanjye ko numvaga nta kundi ndamwigira ndamwandikira ndavuga niyo mwene data ushaka icumbi abana bagiye kuza urabona hari bebe hari ibintu byinshi ukoresheje telefone y'umutware wawe ya mesaje arayibona noneho yandikira njye barambwa ngo yo ngo papa w'abana yansezereye ndamubwira turaguhita icyo ugenda amahoro papa Joshua ntiyigeze umubwira ko ari telefone nyuma nawe mubwiye njyewe nabonaga nta kundi turi bigenze Imana imbabare nawe umbabarire bivuze rero hari n'umushyitsi n'uwo muvindimwe nagiye mbona abantu bakorewe ibintu bikomeye n'abavandimwe babo urumva ntibivuze ngo tubange ariko nuko arasigaza umushyitsi abana bakajya muri koridoro bakaba arataha aratama nabagatuma umutoya ngo aze kongorera kubaze
abana bo mu barokore bahura nibikwazo nibigeragezo by'abashitsi kuko ari giye baza ngo mwasenganye ntataye cyangwa wajye kubona ukabona amanu ya gatishati k'umwana acotsemo cyangwa baraje abana babakuye kuri matora barara ngo barare hasi ngo niyo mujye kuraha muri salo mwimukira umushyitsi abana rero basigaye bambwana twari dute ati dore guest house mama ujuba pagira mbo bagiye kurarari itari kwereka ko batabakunda kuko ya uskora nabo ngo zizama abantu benshi bagira ngo bagahamuka bagahaga bashitsi bagahaga ibintu nk'ibyo ngibyo by'akavuyo ni twebwe rero tugomba kubera maso ibyo byose sibyo niba ushaka kumufashiriza hanze ukamufashiriza hanze cyangwa se akaza mu gihe runaka kuko igihe yavuze cyo gutaha hagataha hari n'ibindi umuntu atavugira kuri kamera byagiye biba bikuruwe n'abashitsi kandi mufite icyo mupfana kandi bikakugiraho ingaruka zikomeye ariko ni ukuri tube maso nubwo nyine tugomba kugira neza bose ariko tukagira n'ubwenge n'ubwenge ndetse no kuko iyo ubuze ubwenge Imana irakureka cyane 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 iyi Imana tuvuga rero irinda Imana yagiriye neza mama kirango kurinda umukozi wa mbere wa kabiri nawe umugerageje wo muruse ubwo gufatirwa mu rusengero ngo yari Imana yashaka kugira ngo ibyigaragare kuko ari yaba ari wowe wabikoze ngo byari kuzana n'intambara kwa gate ni we cyangwa ari no kuvuga ko navuganye nabo ba pastor yego ariko Imana iturinda kandi tugirira neza itubera amaso kugije nuko ubukeye urumva ko yaguhaye icyo nkita nka instruction zo kugenderaho uzirengaho nk'umuntu ariko iraguma nubundi ravuga ati reka mu cyamenya igibihano ntibibura kukugeraho ariko irakomeza ikakurinda neza iyi Mana rero irinda irya hari abantu bazi ko ngo itajya imara inzara nabonye muri comment abantu bari kujya kugera bati twe turashonje ariko uko biri kose yange nakire n'abantu none n'abantu benshi none nakiriye barambwiye ati nsengera nabonye ufite kwizera sengera inzara hari uwo nuherutse kunyandikira arambwiye ati uzambwira abana banjye kumba nabakundaga ntako ntagize none inzara igiye kubanyicira mu maso tired icyo gihe buri cyo uvuga rero nukubwira karema ati mpa bitanu mpahe waba ufite ukabimuha mbwira n'abantu niba ufite icyo guha umuntu muhe kirango Imana yabakohereza kuko yari izi neza ko icyo gikombe wagiciyemo n'ubizi neza kuko iyo umuntu atagiciyemo akurya iyo bita sini arabireba arabisoma nta gusubiza ariko nukuri buriya niba hari ikintu nawuze mbwira bahati niba hari ikintu kigora mu buzima gusaba ni ukwiyambura ni nko kwambara ubusa ugahagarara ku isoko ni ugushira isoni nyine ye baba we uzi ko umuntu ashobora kukubwira ati yesu ashimwe akayikubwira muri messenger bikamunanira kuvuga akayikubwirira muri whatsapp byagira ngo agakoresha voice message ngo utumva yuko ari n'umutubuzi inzara ni ikigeragezo kibi hariho turi kubwiraga kari kuvuga ati imana ibwimara inzara ite irayimara ndibuka rimwe nari nabyaye domini ariko twumva ashonje ubu ngubu imumereye nabi wenda abana domini rimwe nari nabyaye ndasonza nta biryo bihari nta numva nta n'umuntu ahamagara ngo byumve nese domini hari igivuga uti ndahamagara umuntu angurira amakara angurira amavuta angurira isukari angurira ifa angurira umuce kumva ntawo wahera urumva ariko kureba ukuntu umeze neza avuga ati uyu yarashonjera ubu uyu yarashonje cyangwa ni filimi urasonza ariko nyuma ukazacuruza ibyo kurya njye navuze yuko nta kintu na kimwe nta kintu bimbwiye ngiye kuvuga iby'Imana yakoze uwo bifite icyo bibwiye biramureba aho Imana yankuye ni njye uhazi ibyawe ni ibyawe ibyanjye ni ibyanjye ndasonza maze kubyara nta kazi ntako uwo mwene wenda umuntu yavuga ati mubyarira iki mudafite akazi naho ubundi bahita babitekereza ati mwagombye guhita mubihagarika ndasonza kweri hamwe numvishije amatwi azibye umwana yajya arira ibere nkumva nta kintu kirimo imana ijya yemera ko umuntu abicamo ndangije mbwira yesu ndavuga nti yesu ndagufashe iyi mpamvu utumye anyura muri iki ngiki ok wanyuze mu bintu byinshi pe warakubiswe ariko ntiwigeze utwita ngo ubyare wonse utariye imise ngufatiraho rero wampaye ibiryo nk'iharya cyangwa basimiye igikoma nkwe
ahandi ubushonje umwana yakonka ukumva ari gukurura imitsi ushobora no gutuka imana abantu bari kubicamo barabizi bari bubyumve ushobora nge nubaha inzara y'umuntu niyo wambeshya ndavugura amazi niba wanambeshye niba mbifite ndabiguha pfa kubutatsa inzara niho abantu bamfatira Dominique namaze gusenga iryo sengesho numva umuntu wishe cyangira ambwiye harya ukunda igitoki kirimo imboga cyangwa ukunda kirimo inyama cyangwa nise kuberye ndi kugutekeranje kugusura ndavuga ariko ibi bintura nuko ndamubwira sha icyo ubona aho se ufite za shwa icyo ubona unzanire aranzanira yo ndishima zana n'amafaranga zana n'ikinyuma n'abandi bantu baza kumemba Imana ibayumvisha ryasengeye. Icyo gihe haba kazi kuri wowe haba kuri Papa Joshua ntako. Ntako Imana igi bifunga taruko buruzuko abantu bari giye wenda bagira ngo mwabuze ubwenge cyangwa mwigize ngo abeskuro bakabatuka ibintu utamenya ariko nta muntu buri umuntu wese aba fier yo gukora mu mufuka we akajya ku isoko agashira muri stock iwe. Ubwo gina akonga ko kabagaciyemo ikindi gishye urumva ntago yaba yazanye stock y'umwaka noneho turavuga abana ni bava kwishuri hamwe mu mwatetse ibyanyu mukavuga ejo none bava kwishuri nzababwira iki Joshua aravuga ngiye ugiye kuryama muri stock noneho imana nibona yuko imvunjamo ibyo kuryana bakabiti ibimvuje ndamugano ziko ari byo icyo gihe bumva mwasenga ibyo bwose none amwe mwandikira imana n'utazi kwandika mukamuga tushwa rature ya ushyire mu idirishya isome bimubwira imana what ibise bibaho ariko birabyemera mugakinga mukikingirana aramwangiye kujya muri stock hamwe uvuga uti nta nuno nasababita ndakuba wararushye umuntu akubwira ati ati mufite amaguru n'amaboko mwaguruke mujye gukora imana se yafunze hari wafungura n'ubwenge hari n'ukuntu imana ibigenza gukena bikaba bitagusa yego ku buryo usaba umuntu akavuga ati umuntu ntashaka kunyumva umuntu umeze atyo ubuyasaba cyati bigize abesko urumva nicyo kintu giteye muri iki donc muri iki gari ari bitutsi bibira abantu bari batuka abandi ubwesko cyangwa umura munindaya ibyo bina abantu bakunda kubituka abandi nkunda kubona ama comment abantu batuka abandi ibintu nk'ibyo please muzabireke urumva aragenda yirara araramo muri stock nyine aho twabikaga ibyo kurya araramo asasamo agakeka sinzi amasengesho yasenze bwo nanjye ndi ukwanjye mvuga nti Imana ejo none abana bava ku ishuri azababwira ngo iki Domini bigeze nka saa munani bwo abana bazaga saa kumi saa munani numva umuntu arampamagaye ngo ndi ku irembo iwanyu ubwira umukozi aza apakurure ndavuga apakurure iki ngo nyine ngo narinje kubasura kose umuntu aza gusura abandi bagapakurura imipfuka ya sima se turubaka sinzi aho ngaho baba nta n'ibintu bugiteye nta nubwo bugitekereza ko ari abantu bakuzi ndamugana ntabwo nta mukozi nawe icyo gihe umukozi ahita aca umukozi niwe muntu wa mbere wihungira ibibazo ahungi inzara yiboze umva ndamugana ntabwo ngombonye umukarani ngo hafanga umva narabyutse naragiye nsanga n'abadamu babiri umwe nari muzi undi ntamuzi ni nka mbese ku mutima ndavuga hehe use ko abaduteje bite kumuhita wumva kantu kubwibone ndavuga hehe use yamujyana gahe mbese ntangira kwigira gutyo barinjira aravuga ati shati nicaye muri office umva ndabatekeje nawe nabyumva yumve ku mana warakoze n'umva imana niba byumva bazabyumva ndabizi noneho ati ubwo nyine nicaye ati numva ko ngomba kuza kubasura ati kandi ngomba guca mu isoko nkabakorera shopping donc nkabahahira ati noneho ngenda kugutira mugenzi wanjye camionette ati bafite camionette donc yashoboraga kumbona ya camionette ati ndagenda mugabo wantije camionette y'akazi ngira ngo donc yari chef yego ashobora kumusinyira wenda kubona iyo camionette ati aramubwira se ugiye hehe
noneho no mu masaha y'akazi n'ibiki byose ati shari famiye numva nshaka kujya gusura ati kandi numva nshaka kujya kubasura n'abakore na shopping amugati yashati n'abantu b'Imana ati niba ari abantu b'Imana ntunsiga ati turajyana nanjye nge kubakorera nk'umugisha Dominique abadamu bafashe akamyoneti baragiye bagiye mu isoko Kimironko umwe yagura ufuka w'umuceri ndakagura isukari umwe yagura ibitunguru by'umutuku ndakagura iby'umweru umwe yagura inyama ndakagura amafi umwe yagura inyanya ndakagura sauce tomate abadamu b'Imana irabakoresha umwe yagura ibishyimbo ndakagura amashaza bameze nk'abari muri competition abadamu buze akamyoneti yabo bageze muri quartier baca n'ahantu babona hari amakara nayo barayagura baraza ibyo bintu abakarani barabipakuruye ndabwira none mubishire aha ngaha muri salo kugira ngo nabana baze babibone ko Imana ihari ndagenda nkomangira wari uri muri stock niye Imana irakugomboye yari yagiye gusengera Imana muri stock ibwira aha ngaha ko ariho bashyira ibyo by'abana noneho mpindura byo ndabugasha oya guhindura ibyo byinshi ngwino va mushyiraje yaraze byabaye yaraje amarira aragwa avuga kumbi abadamu b'Imana tubanyuramo muri macya turavuga vraiment nta kintu cyakiri munsu twacumuye na frigo nuko bahinje barasenga basigara amafaranga ya gaz ibiteka atayamo yagure gaz wow bazanyemo n'amavuta yo kwisiga amacupa abanye n'umubare w'abana dufite barabyumva bari bubyumva mwarabire bagase mukiyakira ko ari ibyanyu bariyakira kurumva uba warabye bitunze nuko ubuciye muri ako kantu gusa nyine ubonye ko Imana yumva utarinze kujya gusa ubwo ndavuga kuko hari igihe Imana ikuri igitangaza nk'icyo ukumva kubera revo y'umubabaro wari ugezeho ukumva ibyo byiza mu bari babikwiriye nturimo gusa nyine uhita utangarira ukuntu hari abantu bacyumvira Imana muri detail yego uhita utangara cyane yego yego ya nuko barataha bakimara gutaha twumva abandi baraduhamagaye muri mu rugo muturangire neza ajye umuntu akatira he umuntu amanukira he tuti mumanukiraho mukate murahita mubona inzu ya gatatu nabo baza bapakira ngira ngo bongeyeho yego amata ibiki ubukarito bw'amata ibiki imigati ibi noneho si umwana wavuze se noneho dukore butike aho bigeze urumva byabaye byinshi icyo nakoze nahamagaye ba bantu ubunzi bari mu bushomeri ni ukuri ntabwo wajya imifuka ibiri y'umuceri ntiwarya ingahe y'isukari wenyine ntiwanywa amakarita angahe y'amata ntabwo ndavuga muzi barahari babibona kubera umururumba agahita yumva birashira nk'ejo ntagire n'uwahe yongeye biba bimpamagara ngo wagira ngo ngira ibintu bimbwira ngo nsohora mu nzu hano nsohora nsohora ubundi turi inzira y'umugisha y'abandi mbese hari indi famiye nari nzi nk'ebyiri zishonje ndabwira mugire vuba nawe gutega ndayabaha muze mufata ibyo kurya urumva rero bivuze ngo Imana yacu ntabwo iba yaragutaye ariko hari amashuri uba ugomba kwiga nta shortcut ni ukuri nimwumva ubuhamya bw'abakozi b'Imana benshi uzasanga baraciye muri ubwo butayu ndetse n'Abisiraheli Imana se yarabangaga ibakuje amaboko akomeye kwa Farawo ariko baragenda ikajya ibaha manu bajya batungwa n'amanu bageze ubwo ngo bifuze ibitunguru byo muri Egiputa n'amadegede ntabwo bivuze yuko Imana hari ibintu biri gukora muri wowe ivuga iti mama Vanessa n'abana bawe ngiye kubanyuza muri iki kintu ku buryo nimuzajya mwumva umuntu ushonje ndibuka nigeze guteka natetse ibyo byinshi ngiye nkunda guteka cyane bimaze gushya Imana yambwira ngo uzi ko kwa kanaka hari kuri bonani uzi ko ubungubu bagiye kubwirirwa nabwiye mu rugo ntihari ahantu mbanje kujya mube mutegura ameza mfata ibisoro ngenda mfata ndiruka nkanjyayo nageze iwabo nakiriwe n'amarira y'abana abana bari kurira mama shonje shaka binjo shaka icyayi shaka amata umugabo n'umugore bari kurira ndakomanga n'ibyo bihiye by'amoko yose mugenyira ngo n'undi muntu aravuga ati umva twabazi ihene tugiye gutangira kotsa
ati Imana irambwira ngo uzi yuko ku mukozi wanjye bagiye kubwirirwa none ibi byose mugiye gukindagura mu nda yanyu mwenyine ama koko amahenda make ngo yahise akata kuguru ahita aca nanagura umufuka w'umuceri mbese ngiyumvanye nirukankanye ibihiye bya intervention rapide we yazanye bya stock arahaha nawe turahawurira araparika nawe arapakurura urumva bivuze rero ngo umuntu ushonje ntago ariko bizahora ntago ariko bizahora imana ikunyuza muri ubwo butayo ariko ibisi yuko hari umunsi uzaryugaga rige naje gambira imana mana basi duhe avance turabizi neza kuzabiduha tuzabiduha basi duhe avance ibise ni ibiki imana ukabona hari nzira ici ariko ubwo ngubwo twari ari gitambo twari twaratambye kuma ivuga yuko nanu tuzahurira nibihe nk'ibyo ngibyo nge no mutware wange twigeze gufata ibihe ngira ngo by'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu hari karitsi iba bitabanya ni izina riri bizarre ariko ni nuko hitwa harantu twakoraga umurimo w'Imana ariko tuza kubona ko muri karaga karitsi harimo bwaki abana bahishije abana amatama ya yenda kugira utonyoka tudatugeriye za bwaki ya dukoramo turu dusanga hari ikibazo turavuga ariko uwabera bano bantu mugisha n'umunsi ubwo twari dufite ibintu byinshi pe ariko Imana idushyira ku mutima gukora igikoni cyo kuwa kabiri no kuwa gatanu buri wa kabiri twafataga ku bintu dufite mu rugo iwacu tukagenda tugateka igikoma tukagura indagara bya bintu byose bikiza bwaki imboga ibiki kahunga ikibunyobwa tugakora indyo yuzuye tukagaburira abo bana kwa gatanu nanone uziko abana bari baramenyereye akajya yiruka nkazana nk'igitunguru kindi agashyiramo undi akazana urunyanya ubona ari umurimo nabo bamaze gufata mu mutwe abo bana turawukora uwo murimo ndibuka n'ikiganiro cyajyaga gica kuri televiziyo y'u Rwanda baje kumbaza mu bigenza gute n'iki dukora uwo murimo igihe kimwe Imana iza kudutumaho ngo ngiye kuzana amakamyo yo gushyigikira uwo murimo ngo y'ibiryo ndavuga se amakamyo avuye hehe umuntu wabiduhanuriye ndavuga ha ndamwihorera ndavuga reka dutegereze umunsi umwe umudamu umwe arambwa ashamati numvishe ibintu byiza mukora uwabahuza na PAM World Food Program ndavuga se PAM se itanga ibijyanwa atari intambara aravuga ati nyamara ati wakora umushinga mukabyita wenda food for training wenda ni ibiryo mugiye guhemba ba nyina b'abana bakiga imyuga ati numva bashaka kubiba ndabivuga kuri church ubwo twakoreraga kuri church ndabivuga ndavuga hari umuntu wadupropoje ibi n'ibiki n'ibiki baduha n'umuntu araduherekeza tujya muri World Food Program dusinyira bya biryo mugeramo tugeramo dusinyira ibyo biryo byaje umwaka wose Domini, pate jaune, amavuta, ibishyimbo, ifu y'igikoma. Urumva gukiza bwaki. Iyo ukoreye Imana, Imana irironkera ka. Irironkera. Donc Imana iguhaye vision igwa na provision. Iyo iguhaye yerekwa igwa nibyo gukoresha ibyo yerekwa. Twarakoze uwo mwaka wose hakaza umuntu gutraininga abo ba mama kuboha nkiri imitako muri amutako uri hariya. Biga kubiboha uduseke ibyibo ibiki umwaka wose washize nta bwaki igihari nabo muri uwo mudugudu bazumva kino kiganiro bambera bahamya tubinjiramo tubigisha gusenga tubigisha gukaraba tubigisha imana baba basigaye batwita ba pasta babo pasta wanjye Dominique hari hasigaye hagera igihe tukumva no kibagabaga baraduhamagaye kwa muganga ngo hano hari umurwayi wanyu umuze mu ishuri bitaro ndibuka rimwe umuntu aryamyaho ntafite mitiwere arenda gupfa byageze aho nyine biba umurimo arenda gupfa arashonje ubwana iki umuntu yarampamagaye ari saa sita arambwa ngo bati ngo babantu ngo baje ngo ngo mujye mufasha ngo arashaka kureba just ngo arashaka donc kuza muri pause kureba abantu nk'abo ngabo ngo arumva bimuri ku mutima ndamubwira turahari ntibanaje baje kwiga wa wow, undaryamye ku
ku muryango w'ibiro byacu. Uwo muntu yaraje yari yanaje muri delegasi ikomeye rwose. Aramanuka araza arabasengera arasenga. Arangije ama business card. Nyine turabaherekeza ama business card. Ngiye gusoma iyo business card nsanga ibimeze nka envelope irimo $100. Nayibonye nyuma ngiye naragiye nereka aho ngaho ku meza turimo tukareba ukuntu ari keza ka business card dusanga kakarimo amadolari ijana. Harimo umwanya wabikamo iki? Ya, kaba kameze nka envelope ukuntu ariko kariho na adresse y'uwo mudamu. Yego. Nahise niruka ndavunjisha wa muntu. Mugurira mituwere tumutwara mu bitaro. Wow. Urumva? Tubona noneho na provision nk'iy'ibyumweru bibiri. Imana yarabituburaga. Ndibuka nige nabaga dufite igihumbi. Aricyo dusigaranye. Yibwi tukabona havuyemo ifu y'igikoma. Tukabona havuyemo isukari. Tugateka bikaba byinshi abana bagahaga. Kubyo nacaga muri akaritsi abana bakamfata gutya. Na papa Vanessa bakadufata. Urumva rero icyo gihe icyo kintu twakoze cyo kugabura abo bantu. Imana yarirahira avuga muzarinda munava mu mubiri n'abazabakomokaho ikintu bita inzara ari amateka. Amen. Kubera icyo gitambo twatambye. Kwari tugeze aho noneho byarabaye nk'abasazi ukaba wanasiga mu rugo ntabyo mufite ukajya kubiha bariyo. Nibuka nigeze gukoreshwa ikiganiro ninde koreta ngarambe mukandemizo yigeze kuza ankoresha icyo kiganiro ndabisobanura biri kuri TV y'u Rwanda. Yego. Urumva rero icyo nshaka kubwira abantu mugaburira abashonje inzara iraryana uwitariye ibi tuvuga abayumva Dominique inzara iraryana ku buryo ngiye mu bana banjye nayo mfitemo umwana ufite iromba iyo umwana afite iromba agasonza liravuga liragongeramo ibintu. Yego. Abandi bakamuhunga bwarije bagira ngo na mashitani cyangwa nk'igisimba bakiruka kubera inzara ariko je modi ikintu bita inzara kandi nyirukanye no kuri buri muntu wese ushonje uzumva kino kiganiro uwiteka Imana nkorera uyu munsi afungure amadirishya y'ijuru agaburira abantu uraseba nta gisuzuguriro kiba nkuko uri umubyeyi. Iyo nzara njye nayitaga inzara ivuga, inzara irimo abana buriya ni inzara ibivuga, ni inzara ibivuga kuko ashobora no kujya no kubwira umuntu ati wanga buriya ntabwo agira isoni zo ko yasaba umuturanyi kandi ashobora no gusaba ahubwo umuroga cyangwa yashobora no gusaba umuroga abantu nzi abantu babo bagiye barugwa gutyo ashobora gusaba wowe wimye umwana agasaba wowe ko ntabyo azi. Urumva ni inzara irira ninzira abana bavuga bati mama uzanye iki ikindi iyo haje abana nkuko impamvu bikomera no ko hari gihe abana batekereza kuri kubibima ubifite ubwo iyo wagiye aravuga ati wiriri iyo wagiye wowe waje wahase eh hari gihe batekereza kuri kubibima ubifite nyine cyane ntago ntinya ntago ngira isoni zo kuvuga yuko wasonza uri wewe ushobora no kudasonzera iwawe ugasonzera amageragera. Ikindi iyo inzara ije nk'uko mu rugo ari abana ahantu bigoranira wowe ushobora kujya gusura umubyeyi mugenzi wawe ukahava uriye. Hari abantu benshi batanga ubuhamya inzara yariye bakatubwira ko bageraga ubwo bajya gusura abantu atari urukundo ahubwo ari ukugira ngo ahave ariye. Mu rugo rurimo abana ho rero urumva bigoye kuko ntiwajya gusura ngo ujye gusaba n'abana nabo baherekeze niba kugaburira bagaburire n'abana. Niyo mpamvu abantu basenge Imana yirukane yirukanye kuko umuntu ntazakugurira amakara ngo akugurire igitoki ejo yongera agura isukari ejo agwa amata y'abana. Senga Imana ya yindi ifite amarobine ifungure kandi irabikora ariko ntuzibagire. Bibiliya iravuga ngo numara kurya ugahaga ntuzibagirwe. Dominique ngiye ntubona niyo ibiryo byasigaye mfata ya masashi meza nushaka kujya muri firigo yanjye urebe pe njye mvuga ibyo nkora nkabifunga neza nkabikonjera donc nkabikonjesha kugira ngo nshyire mu mufuka w'imyanda kugira ngo ku wa gatanu ba bana baba bari hariya muri puberi mu mifuka
aho kugira ngo arije bya bindi byatuye nigeze kumva umwana avuga ngo boss nguzi ikintu kiryoha se ngo ni kawunga ngo yiba yarambaye ngo ikote ngo gakuraho ikote ngo ry'inyuma ngo karya k'imbere pango bayikuye mu myanda ya ngo ifite ikintu yiproteje yo ngo ikambara akantu k'inyuma ngo ugakura maka imbere why wabibikiye abantu nubishobora umuhena y'amakara age kubishyushya sibyo ariko mapuberi y'abantu yuzuyemo amafi imitwe y'amafi amapiza abana bashigaje amafiriti imiceri mubifunge mujye mubwira abantu ari n'igihe uhura n'umuntu ngiye n'igihe mpura n'umuntu ndi muri marché hafi rugo nkavuga uraho umuntu ushonje ubumubona uraho yego amakuru meza mufite byo kurya mu rugo yego cyangwa oya nasanga nabyo afite shaka kuguha ibyo kurya nkamubwira iwanyu ni hari umwana twahuye iwacu ni kabuga kibaza ukuntu umwana uri kujya he ndi kujya gushaka ibyo kurya aho nabona ibyo kurya yavuye kabuga shi Kigali namubwira none se nguhaye ibyo kurya hari kibazo ati yo ti wabungiriye neza hamuzana hamupakingira ukamubressing ukavuga ati ubwire mu rugo bagura amakara mubishyushye bikiri bizima byiza mubiriki sibyo ibyo wabikora ushobora kubera iki inshuti yawe iri mu bushomeri ubizi neza agomba kukwibutsa yuko ashonje kuki utavuga uti uku kwezi nza blessinga abantu abanaba nzabahahira mbashire kubera iki umuntu uzi ari mu bitaro uriya mu bitaro ho noneho ni nahantu utagomba no ni ibintu ugomba kwibwiriza abarimo abantu badafite ababagemurira ushobora kujyana y'amata ushobora kujyana yo jini udafite cyangwa ugatangara ministries zikora mu bitaro yego hari abantu bafite icyangombwa cyo kugemura wagenda ukavuga uti akira bitanu akira bitanu muzagaburire bariya abantu sibyo mu bitaro byo ni automatic harimo service nyinshi ngira ngo twebwe nka sinayi hari service tujye dukoretse ko twibyerekana kuri kamera kuko sicyo duhamagarirwa nta nubwo ari wo murimo wacu ariko twe hari gahunda dukunda gukora yo kujya kwishyurira abantu amafacture ako mu bitaro hari abarwayi buri abantu ni batari banabizo bimenye hari abarwayi babamo bamara gukira ari ku bitaro bikanga kubarekura kubera ko batarishyura amafaranga babuze amafaranga abenshi twebwire tugiye ntidutanga ibyo biryo ahubwo twishyura amafakture y'abantu angana n'ubushobozi dufite hari umuntu ushobora gusanga amazemo ibyumweru bibiri abuze ibihumbi bitanu cyangwa ibihumbi bine kugira ngo abyishyure atahe rero icyo abene abo ngabo mu bitaro harimo umurimo munini ukomeye ushobora kutagiyemo rukishyurira abo bantu hari gusanga umuntu yarabuze icyatanu yarabuze icyabiri kugira ngo atahe cyangwa se yarabonye amafaranga ariko yarabuze itike imucyura kuko wenda yavuye kure cyane hari ibintu byinshi abo ngabo ikibagabaga bajyaga baduhamagara wenda yabaga afite mituweli ariko ugasanga yabuze ya yandi yagomba kwitangira icyatanu bibiri magana inani ayo ngayo uwo munsi uretse kunywa amata cyangwa ukareka kujya gukora inzara cyangwa uwo munsi ukareka gukora mekapu cyangwa uwo munsi ntujye muri saro ugafunga igitambaro ntutege moto ugatega taxi kugira ngo uyabone cyangwa ukanagenda n'amaguru wabikora hari ibintu byinshi abantu bashobora gukora ngo bari abakera mu gihe cy'intumwa ngo basangiraga ibyabo ngo nta mukene wababagamo urumva ariko wowe muri famiye yawe urimo uravuga uti awa reka bumve ati bariya ba escrow bariya abanebwe uri umunebwe abenshi babita abanebwe uri umunebwe ariko waba umunebwe ku buryo unanirwa kujya guhahira abana bawe ubwo bunebwe bwaba burimo n'abadayimoni urumva sinzi inkora ku muti sinzi rimwe nigeze kuba mfite akazi ndimo nigisha ahantu gutraininga abana mbona mu mwana uwo mwana nkajya mbona ntajya ankurikira ahora asinziriye mu masomo n'ibiki rimwe ndamubwira uze gusigara tuvugane ndamubwira ufite ikihe kibazo ko nigisha buri gihe usinziriye ati mba nshonje yazamuye agapira sanga inda yomatanye umugongo ari nawe wa mwana yigeze kuvuga mu buhamya imana yambwiye ko wakuye imfubyi kuri uyu musozi ukayigirira neza ngo nanjye nkurinze pandaga uriya mwana yari afite inzara y'imyaka utabona utabara ariko uyu munsi ari mu burayi ameze neza
cyo chaka kuvuga rero inzara nibahumurire nibarebe wivuga ngo ngo rero nabirata akavuga buri umuntu shonje amanuze yo mukanwa ke atuma mukanwa ke ahumura nawe uzare n'umuntu wakoze amasengesho y'igihe kinini ubugomba gukara wa mukanwa kenshi kuko amanuze ari amanuze apfa ama bacteria yo mukanwa kanuka kuva umuntu ngo bari abanyamasengesho ngo babanuka ninzara ninzara ukabona umuntu w'umubyeyi aragenda asukuma atanagusabye wamuhaye ukibwiriza ukibwiriza uramuganiza ukavuga amakuru bite yuko mbona se ugenda bukeya urarwaye kenshi avuga ati se narwaye iki ndashonje nagiye mbona nyuma biriya biganira abantu benshi banyandikiye message avuga ndashonje natwe barabikora hari ari ukwandikira utabwira ati nabo barabeskro erega ne yakwisukura nabo barabasabirize nabibabwena nabisubiremo nta kintu gitesha agaciro kwisi nko gusaba kuba muri position ushobora no guhimba n'inkuru ushobora no kuri kugira ngo ukunde ukishije umuntu bugufi ninde se wanze kubana wafite atanga uzi ukuntu umuntu arwana n'umutima muri rekanaka kanaka yamwihorera akababara umutima ukamurya kubera ko ashonje urumva uyu munsi rwose abantu muvi iki kiganiro hari abantu mufite na bene wanyu baba mu byaro mubizi yuko bashonje mwivuga ngo nabanebwe ari giye barahinze bitarera mubera umugisha wereze wo mufuka w'umuceri wereze iyo kawunga mubagure n'amavuta ese wari ibikaranze ntago byamugwa nabi ntago byamugwa njya mbona abantu ukumva yuko uramuhifu muhe n'isukari wese ni nawe unayikeneye kurusha wowe sibyo numuha isabune muhe n'amavuta yisige numuha ibiryo yuko ko adashobora kubona nuko abiteka umuhe makara cyangwa yingwe yo kubiteka sibyo ubera abantu umugisha ni wicare wumva ngo wageze iyuge inzara imana yawe gukubita nabwe bona Nebukadinezari umwami ukomeye w'i Babuloni yagiye kurisha mu ishyamba yagiye kurisha mu ishyamba urumva inzara imukubitirayo uyu munsi ushobora kuba wicaye muri position wumva warageze iyuge ariko umuntu akagushyiraho kesi igutwara amageragere ugasonzerayo kandi wenda urengana ariko ari Imana ishaka yari Imana ishaka kukwigisha yego cyangwa se bikanakunanira nta bantu babuze apeti bihari cyangwa ukarwara indwara zikuvana ku munyu isukari amavuta tubana nabo ukajya ubona bikanuye hari imbere yawe ariko tamba icyo gitambo Imana izakugirira neza n'ukuri menya umuntu ushonje menya umuntu ubabaye ntago ari umunayifu ntago ari ugusesagura urumva ubuze icyo gihe ko twabibye twabibaga nta n'ikintu kimwe twitayeho mutanazi abantu hari igihe baduhuguraga akavuga atari ku biriya bintu mwarishoyemo wayubatse n'ibipangu hari n'amafaranga batakubaka inzu urumva ariko wakwigomwa erega gutanga si ukugira byinshi cyane uretse ko hariho n'ababifite byinshi cyane mureka ayo mazina mwirirwa muhimba abantu b'imana kandi kindi mami ukusaba ntabwo ukwiye guha umuntu kuko yagusabye kubera ko hari umuntu uba adafite ubwo bushobozi bwo gusaba anatinya ariko ashonje mu by'ukuri buryo amaso si ntabwo bisaba umwuka wera ya n'ubwenge bwawe ushobora no kubona ukabona umuntu arashonje dusoza kuri iyi ngingo mami impamvu uri kuvuga ibintu ko washonje kuko iyo nzira wayiciyemo njye nta bintu nzavuga nabonye ku wundi nzivugaho ibyanjye uzumva ko biteye isoni cyangwa ari ukwisebya biramureba nababwiye ngo na Eliya umuhanuzi ukomeye yagiye ku kagezi akajyanywa amazi yo ku kagezi kubera gusonza ajya kurya ibyo ku mupfakazi w'i Sarefati ndibuka rimwe hari umupfakazi w'inshuti yacu icyo cyanditswe cyadusohoreyeho yicaye iwe ari guhinga Imana yamubwira genda ufate imyumbati uyisekure uyiyungurure ubashire hata abanyakigali n'idodo idodo zimwe imboga z'inyabutongo genda i Kigali ku mafaranga yo kwitikeye aturutse Musambira yari arimo yihingira ni umupfakazi kandi ubundi mu bihe bisanzwe nitwe twakabaye tunamufasha Domini yaraje araza arakomanga twari twarakinze arakomanga arinjira
ati mana arimbwiye ngo mbazarira ibi ngo kandi impanure muri uru rugo ngo nta nzara amen umuhanuzi w'imana nta nzara izongera gukandagira ibe ku banyu ku bazabakomokaho ingoma ibihumbi amen ubwo wanjye yararize aravuga ati twa Eliya ugiye kurya ibiryo by'umupfakazi Imana noneho urwego tugejejeho urwego rurenze umuntu w'umupfakazi agafuke n'ibihumbi bitanu byari yifitiye ubibahe kugira ngo ibyanditswe muri Bibiliya tubibone ngo wirate irate Kristo Yesu nta kintu kimuzirata nta kintu na kimwe hariho n'abanakira mu gishanga mu gikari yose kubera bintu nanjye nabinyuzemo ariko si njye sinabivuga nyine ufite uwawe muhamagaro njye mfite uwanjye uri ku buzima bwanjye nahamagariwe kubwira abantu ko Yesu agira neza nahamagariwe kubwira abashonje ko Yesu agabura nahamagariwe kubwira abantu yuko uyu munsi njye nshuruza ibiryo curuza ibiryo n'ibirebana nabyo wari ushonje acuruza ibiryo njye mora delivery ibyo kurya bipfa kuba bihesha icyubahiro ubundi nicyo bihesha icyubahiro niwo murimo nkora nkora delivery ibyo ndi n'umujyanama mu by'imirire uyu munsi wari ushonje akumva uburibwe bw'inzara uyu munsi acuruza ibiryo iyo statement wayisobanurira ute umuntu udafite ukwizera na gato ko Imana ikizinza uyu munsi mwizere urumva hari umunsi i Samaria ku irembo ry'i Samaria ababembe urumva basanze ibintu byahindutse urumva kubera ko umuhanuzi w'Imana yari yavuze nanjye nahamagaze nk'akanwa k'Imana ndavuga amagambo aturutse ahera mvuga ngo niba ushonje uyu munsi akira kurya no kugahaga urumva Imana iragabura Imana igira neza uyu munsi nawe uzagaburira abantu ariko wiba selfish cyangwa wiba umunyabugugu urumva ko abantu benshi nabibonye muri corona Yesu muri bwo kigiye bavuga ngo ejo niguma mu rugo wowe urakana umuntu apakiye ikamyo y'imice agiye gupakira mu rugo ntashobora gutekereza ko kiriya cyari ikigeragezo kireba buri wese ntashobora gutekereza ngo azabeho n'umuturanyi kandi n'akayungiriza Imana yakojejwe ngo irebe abagira ubuntu irebe abo yahaye niwe bashobora guha abandi cyangwa ni ibintu birenze sinzi nk'umubyeyi waciye muri iryo shuri ry'inzara mu rugo uyu munsi hari inzara hari ibiryo uyu munsi stock yari irimo ubusubirimo ibikwiriye binyuze umutima wawe ariko nubwo tuvuga ibi hari abo turi kubwira nzi neza ko bari kutwumva yego bamena ibiryo ku buryo muri pubere yabo ntabwo habamo indi myanda uretse ibiryo hari ibiryo biba byamenetse ku meza hariyo byasigaye ku masahani basigaje kandi aribo babyiyaruriye babisigaza bikiri bizima bakamimena uzareba mora izi sosiyete zitwara imyanda nureba mu modoka iyo bari gusuka imifuka y'imyanda imyinshi aba ari ibiryo burya baba bari kumena niyo byaba bigaze ntekereza ko bipfa kubera uburangare bwanyu ubundi ntabwo ibiryo byagombye gupfa muhari aba bantu ni buhe butumwa babwira nk'umuntu wasogongiye ku nzara uzi ikinzara aricyo ariko hari abantu bakimena ibiryo na n'uyu munsi ni umuvumo ndibuka ari umwana nakoreshaga najyaga mubuza kumena ibiryo amubwira ntukamena ibiryo uzi uko nyuma yaje kumbwira ngo yarashatse afite urugo rwe ngo nibutse ukuntu wajyaga umbuza kumena ibiryo mbuzi ko Imana yampanishije inzara mu rugo rwanjye ngo ndasonza ngo hajya nibuka bya biryo byose namenaga umbuza ngo mami ni ukuri ubu kintu cyose wambwira nakumvira urumva nawe nzi ko azabona iki kiganiro urumva icyo nshatse kubwira abantu niba Imana yabiguhaye byikubera okazi yo kwishyira hejuru ngo wumve kuri iyo utabifite ngo nuko ngo ari ngo ubunebwe ngo ari uko ngo barashaka kurya iby'abandi guprofita iby'abandi oya bera abantu umugisha kandi ukore ya tipu navuze kakantu nababwiye niba byasigaye bifunge neza hari amapapiye bafungamo ibiryo meza
haruje bwo kubibika neza ku buryo bidapfa wa muntu kwa gatanu yaza ukamuha na 500 akagura makara kuko uwo munsi nta gahunda bafite yo kurya kandi yarya ibikonje agende ashyushye uwo munsi yumva amerewe neza nuko buri mukeneye safitana ajya gufata ibyo vendredi kwa gatanu n'ukuri byibura basunika iminsi urumva numenye umuntu wabyaye umuntu wabyaye abashonje cyane umugurira igikoma umugurira isukari byibuze anwe yumve ko amerewe neza nibuze uri umuntu uri mu bitaro udafite umuntu umugemurira umugemurire uzwa nige ubibura kandi hari abantu bakwibagiwe bakwibagiwe uraho ngaho mu bitaro bakakwibagiwe njya ndwarira mu bitaro njya mbibona ariko mwite ku bantu abantu mufite za hoteli please bira bintu byo mu byimoteri shaka numukozi ushinzwe ibyo imana izagumugisha ushinzwe kureba ibintu bitara bitagiyemo za kirida na mapapier jenique biri abyasigaye bitangijwe mubishire mu mabox mubishire ndibuka rimwe ku kazi aho nakoraga twari twakoze Christmas party umunsi mukuru wa Noheli ibyo birasaguka byinshi twari twakomanze ibyo chez John hasaguka inkoko ibiki ndavuga ibintu koko turabimena mbwira boss ndamubwira wambabariye ukampa imodoka camionette bino biryo tubijyane kwa muganga kandi turabona abantu babiryaho kugira ngo tubimene twabyishyuye amafaranga menshi abakozi yagiye afatamo kamwe abasirimu nago bajya ibintu byinshi Dominique twagiye CHK ndabivuga ari kuri gate ndavuga mumbabarire mbereka rwose nawe udatwakodarinze ko ari ibyo byiza nabo barafungura barareba ndavuga mumbabarire bino biryo niba hari abantu batariye Dominique abantu bansabiye umugisha baraza n'amasahani inkoko ukabaha amafiriti bike amasalade abantu barishima amafurui ndavuga amafurui mureke turayaha abana reka mugire muhinduke muhindure imyumvire nese umuntu ushonjura mwita umunebwe yaba yabona n'imbaraga zo gukora Niki kikwemeza ko atakoze none naze gukora niwawe saa sita nurye nkumuhe mwibuke na wa muntu waje gukoropa mwibuke wa muntu waje gukupa ibyatsi umuzamu kwirembi wawe we wa mubosi aho ahubwo niho indayumanye n'umugongo gute mufite ibintu byasaguze kumuha ntago aba profesi nubwo muzana muhemba ku kwezi ariko no kumubera umugisha hari no bimuhaka bimukata mu mushara uzukora abazamujya muhura agenda zetuka agenda kurura ibirenge arashonje ariko agiye kurara ngo akurarire eh wamubaza uti ugiye hati ngiye gukaza wari bigipangu yinjye ibyo mwe ni cyayi gishushye inshangu igikoma ushiremo namata menshi warayakeneye we ntukina yakeneye agutomere arari rugo rwawe yumva mu nda harimo ikintu di sibyo nukuri bibiri ravuga ngo numara kurya ugahanga ntuzibagirwe jyewe akanjye ngakuyeho ntabwo nibagiwe jyewe umuhigo wanjye ndawuhiguye ariko umuzi imihigo abantu bahiga mu bigeragezo uzi ibintu abantu bahiga hey mana nutugabura twajya tugahaga nzajya mbibwira abantu isi yose izabimenya mana nunkize indwara nzaca muri CHK nikubite hasi abantu bose babibone mana numpa akazi nzapfukamo imbere yo kuri simba saa sita z'amanywa ibintu abantu bahiga kandi aho kugira ngo uhige ntuhigure bikubera icyaha bya bintu uhiga ntuhigure bikubera icyaha rwose ntabwo mfite isoni zo kuvuga Kristo agira neza. Amen. Kristo wakurinda abarozi, Kristo wakurinda abantu babi yanagukiza inzara. Abantu bashonje ndabasengeye mu izina rya Kristo Yesu. Uhereye none inzara ive mu rugo. Amasafure yongera asubire kuziko abana bongere barye bahage stoke zongere zuzure ibigega byanyu ndabisengeye kandi abadafite akazi mana ndabasengeye mbahesheje akazi mana nzi ko wumva gusenga reka ubacire inzira kubera yuko uri imana y'amahoro uri imana yo kwizerwa uri imana y'ibyiringiro ijambo rya iravuga yo ngo ntago ujye usuzugura gusenga kw'abatagira shinge na rugero ubereye maso
nagutegereje bose nyiringa bimana n'ukuri reka nkuko nkuko twatangiye tuvuga ijambo rivuga ngo abasore bimigenda bazashogora bazagenda baruhi ngo ariko bategereje uwiteka bazasubizwamo intege be kunanirwa mana uyu munsi harabagutegereje kugira ngo babone aho kuba harabagutegereje kugira ngo babone ibyo kurya harabagutegereje kugira ngo babone imyambaro hari abantu bariho igisuzuguriro batawe reka uyu munsi batoragure abantu bose batawe reka batoragure reka mwami imana haze kwifuza kwa buri muntu wese ndasenze mana mbisenze nzi yuko uzabikora ko narakubonye ubikora nakubonye ubikora ku buzima bwanjye nakubonye ubikora ku buzima bwabanjye ubu ngubu narashinganishije nta kintu na kimwe gishobora kubuza ibyo kwinjira mu nzu yanjye nta kintu na kimwe gishobora gutuma ibintu bidasaguka ngo bisendere uko niko nsengeye abantu bagutegereje bose yo reka abantu bakomeho aho kugira ngo bahange amaso ku bantu reka abantu baguhange amaso umurimbya rimba ngo kuguhanga amaso iteka ngo bizahiza intege nke reka mwami abacitse intege barimo gutuka imana bongere bakunda imana ko ntandi bazakura ubutabazi reka baparitse bavuga ngo iyo mana se ndayisenga yamarira iki reka bongere basenge reka bongere buzuzwemo imbaraga reka bongere bumve yuko mana ushobora byose kandi ayishobora kurogoya imigambi ya ku buzima bwabo urakoze kugiye kubikora ukabikora mwami imana nk'imana atari uko nge mbiguhase nge ndavuga nk'umwana w'umuntu ugakora nk'Imana ni mu izina rya Kristo Yesu amen nara tutararangiza wasanze buramaze kurira numvishije ubuhamya bw'umumama arimo gutanga ubuhamya muri Zaburi nsha avuga ukuntu umwana we yishwe n'inzara inzara umwana ashonje abwire mama we ndababara mu nda mama wamenya ko ari inzara inzara yari yarabishe ngo reka ngukoreye kamukaru yamukoreye kamukaru Domini ari kungira mu nzara yari yararenze igipimo yinjiye mu nzagarutse asanga wa mwana yapfiriye ku ibaraza narize navumye inzara daimoni w'inzara ndakuvumye mu izina rya Yesu amen mwakoze cyane mwese reka tubashimire Imana ibaho umugisha mwebwe twatangiye twadusozanyije turasubitse nubundi nuduce mutundi mama ni kontineri nkuko yabivuze agenda tubwiraho gace uyu munsi twashatse kuvuga Imana ikiza abadayimoni n'intumwa zayo za Satani ku bantu b'Imana ni nayo mana ishobora gukiza inzara bikemera ni nayo mana ishobora kwirukana inzara mu nzu hakaza stoke y'ibiryo bigakunda ni nayo mana ishobora kugukiza mu byifuzo byose ufite imbere y'Imana ikinzara kigakemuka kandi ukakibagirwa Imana yabishoboye mama twagushimiye cyane kandi warakoze kwemera kumvira umwuka wera kuko dufite benshi yatumye banga kuza dufite benshi Imana yatumye barasuzugura dufite na benshi noneho cyane Imana yatumye bakiri kubyigaho bakiri kubizanamo logique nyinshi bakiri kuvuga ngo reka mbitekerezeho bari kuzana impamvu nka za zindi bari kuzanika kubwira tumunwa ni muzima hari benshi bafite impamvu bari kuzana imbere y'Imana ariko turagushimiye ko witanga tukwifurije umugisha w'Imana ngiye ubivuga ndimo ndavugira iyi community nini ya Sinai TV dukurikiye ngira ngo nabaho bari ko biri kose bari kugusabira umugisha reka mpagarare mu kimbo cyawe mvuge ngo Imana ikumisha komera kumvira umwuka wera kandi mu gihe uzaba usenga hari icyo uyisaba nk'icyifuzo izajya ibangukira kwibuka ko hari igihe wigeze kwemera ukabwira isi yose bijyanye n'umurimo wawe mwakoze cyane mwese abadukurikiye Imana ibaho umugisha aho muri mukomeze musabira umugisha mama Matilde hari byinshi afite hari byinshi bira tuba twaganira imbere uko ducana kamera mwe mutamenya tuzaje tugenda tubavunguriraho ariko byose nibyo kugira ngo umutima ukomere nibyo kugira ngo wongere ugarure Imana icyizere nibyo kugira ngo wibuke ko Yesu azagaruka kandi nagaruka azamaraho agahinda azamaraho inzara azamaraho umubabaro tuzaba mwisishya itagira ibibazo n'ingorane mwakoze cyane mwese Imana ibaho umugisha nawe mu biganiro byacu by'ubutaha shalom shalom amina